Ikaze kuri tubica no matine ati mwe ikaze ni mu kiganiro ibyumvo ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi mu kiganiro ibyumvo nagize ni hari umugani abantu bajya bakunda guca ati ngo nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, ariko byaragaragaye ko byashoboka ko mu bikorwa urutugu rurakura rugasumba ijosi mu by'ukuri. eh, Ndatanga ingero nyinshi turi buze gusangamo koko ko mu bikorwa ariho hantu honyine urutugu rukura rugasumba ijosi, ukaba uwo wakomeraga amashyi cyangwa uwo wari inkoma amashyi ye bishobora kwiyuburura akaba nawe akakubera inkoma amashyi, cyangwa se uwakwinjije mu kazi akwerekera ukaba wagakora kumurusha uko wasanze agakora, ugashyiramo n'ibindi bikoryo birenze ukwemera, ukamumutwara isoko bikarangira koko izina uryubatse kumurusha rya rindi ryiwe. Gusa koko hari icyubahiro tuba tumugomba nk'umuntu wakoze mbere, umuntu watangije urwo rugamba, waharuye amayira, tugomba kumukeza. Ariko ntibivuze ko iyo twagize mu bikorwa burya urutugu rurakura rugasumba ijosi. Hari ingero nagiye menshoninga kugira ngo tuze kuzireba hamwe twese. Nagize ni mu buhanzi niho hantu umuntu ushobora kukwinjiza ari umuhanzi wamusabye sapoti mukagufasha ukaba wahanga, noneho ugahanga ibirenze ukamurengaho, ukazana ubuhamya burenze meseji utanga, ubugeni ufite muri wowe ku buryo ushobora guhanga ibirenze bya wa wundi wagufashe akaboko akwinjiza mu kibuga ukaba wamurengaho. Ikindi mu buraya kuko burya nk'indaya burya naho ushobora gusanga uri nk'indaya ishaje utagishishe, uroye ubushake bwarashize, abashoramari batakigushishikariye, usigaye uhanganira abakiriya n'abana winjije mu kazi. Urumva wabazanye ubafata akaboko ati mbana muze mbere ukuntu bakora amafaranga ubigisha, ariko utangiye kuzana iminkanyari mu isura, wagasura cyakeye. Urumva abakiriya bazajya bashira kuri babana usange bakurenzeho, kandi baje icyo gihe uri nyamwiza, none basigaye bakubona abakiriya wapi bibonera bwa bwana bukeye winjije mu kazi vuba. Urumva ko aho naho ni ahantu usanga mu buraya rwose urutugu rushobora gukora rugasumba ijosi. Uwo kwinjije ushobora kumwicaza akarya benshi, cyangwa se nawe akaguma mu kazi ariko ukamurengaho, ukubaka izina rimurenzeho, ariko yari we wakwinjije mu kazi. Aherekeye mu buyobozi umuntu ashobora kuguhamagara akakugira sekereteri, cyangwa se twajyaga tubona ku kigo ugasanga nk'umwarimu uyoborwa na degiteri, bakorana diregiteri umuyoboye yari nawe wamugiriyemo mu bintu byo kugira ngo agere n'aho ngaho ku kigo yinjiraho. Ariko ugasanga umwarimu ku rwego kwitwara neza, cyangwa mu kazi kwitwara neza mu kazi, birangiye abaye diregiteri, ugasanga na wa mudiregiteri wamwinjije mu kazi wamuzanyaga arasohotse aramusohoye, ahubwo wa mwarimu arakomeje, cyangwa se ari aho ngaho abaye umwungirije, ahubwo wa mwana waje mu kazi vuba akaba ari we diregiteri mukuru akamwungiriza, wa wundi mukuru wamwinjije mu kazi akamwungiriza. Niko bigenda. Icyerekeye mu bucuruzi, mu ishoramari, ubucuruzi n'ishoramari naho ni ahantu hamwe ushobora kuba wazana umuntu umwigisha uko bacuruza n'iki, ugasanga wewe azanye indi migisha yiwe n'iki, ashoboye gukora cyane, yavumbuye n'ibindi birenze, akoresheje n'ubwenge bwiwe kamerano, akoresheje ubugeni budasanzwe, ahise akurengaho. Aho birashoboka cyane. Mu buhinzi ni benshi, mu rugo twajyaga hari abantu twatiye bagahinga, ugasanga umuntu uramwatiye akametero ku kametero, ariko aragahinze neza, niba ari harimo n'umugisha w'Imana nawe ariko burimo nayo yayo, ugasanga akuyemo ibintu. Ariko mu gihe wowe uhinga hafi ibirometero n'ibirometero ariya warayamaze, ariko nta kintu ukuramo, ariko ugasanga wakubise rimwe rwose umuntu ahise haronga.
wabona rero wowe byarakwangiye hari atari ko kaboko kawe ukamuhata ugabane agahinga mukazagabana, ibyo nabyo byarashobotse. Gusa ibyo nibyo nabashe gukora mu buhanzi, mu buraya, mu buyobozi, mu bucuruzi, mu buhinzi. Namwe mufite n'ibindi, namwe kuba mufite ubundi buhamya. Gusa nibyo nakoze ngira ngo ngaragaze ko urutugu rushobora gukora rugasumba ijosi iyo tugeze mu cyitwa ibikorwa. Mu bikorwa urutugu rurakura rugasumba ijosi, kuko iyo tugeze mu bikorwa nta kamara mu bikorwa. Ntawe ngo twumve ko umuntu yakoze bidasanzwe, ngo nta n'uwundi muntu wabibasha uretse we. Yego koko ndabyemera, hari umuntu uzi ugakora bidasanzwe ndetse agatungura benshi, kuko uwo muntu tuba tunamugomba icyubahiro cye, ariko baba bahari benshi bamurenze ndetse bakora bisumbye uko twe twibwira, kuko ntidutanga amahirwe. Ubwo ikibazo ni uko twe ntidutanga amahirwe ku bana batonya cyangwa ku bashaka kwinjira muri uwo mujyo badusanzemo, ngo tuba amahirwe nabo bakore bigaragaza. Kuko uko tugumye gukomera amashyi umuntu umwe tubona muri icyo cyiciro, uwo muhanzi wagafashe twese tugumye ari we duhundagaza amajwi, ntiturebe ba bana tuba turimo gutinza iminsi, cyangwa se tuba turimo kwirengagiza inshingano zacu, kuko abantu ni twebwe dufashe igihe, twunganirana n'igihe mu kwiremera abantu b'ingirakamaro. Rero urumva iyo tugiye gukererwa gufasha abantu, tugahora turebera kuri wa wundi umwe ngo niwe utwika ino, ngo niwe twese twemera, ngo mureke ari we tuzajya dutera inkunga, cyangwa se ngo niwe muntu ushoboye, reka ari we tuzajya tugenderaho, ubwo n'abandi nibaza tuzabakira. Ariko abantu rero turaharara, ugasanga niwe muntu tujye kujya tuha amaboko yacu twese, ariko ntabwo bivuze ko ari we kamara. Nta kamara mu bikorwa. Umuntu araza akagukubita ukemera kabisa, akagutamo wa mugani w'abana b'ubu. Ngewe byinshi cyane nkunda kubyerekeza mu buhanzi, kuko ngewe ubuhanzi mbwiyumvamo, ubwo ndimo nk'ubu ngewe niyumvamo icyerekeranye na sinema, gukora sinema by'umwihariko ifite igisobanuro, sinema ijyanye n'ibihe turimo, sinema ijya hasi mu buhamya bwose. Twe tubitse ubuhamya, natwe ubwacu turi ibitabo. Hari ubwo twakuye ku bavandimwe, inshuti, hari ubuhamya bw'amateka twumva batubwira ibitabo yahahise hose. Dufitemo inyandiko z'igifute, za zindi zikora hasi rwose, ukumva ko dufite umwihariko. Nyamuneka muduhe amaboko. Rero ibyo byo kugumya muvuga ngo murarebera bariya bagafashe muri ubu buhanzi, nibo bantu mugumya murebera, ariko nimufashe igihe, kuko byose ay'ubusa uko mubashyonyagiza, burya igihe nicyo cyaba kibihatse. Yego bagira gufatirana igihe bateretswemo, bakagifatirana kuko bagakora, ubundi natwe tukabashyonyagiza bakikomanga mu gatuza, ariko burya byose biba bihaswe n'igihe. Rero igihe ni nacyo gishobora kuzana abana ba new generation, cyangwa se ikindi kirango gishya cy'abana bakora ibidasanzwe, abagabo bakora ibidasanzwe b'impindura koko, kandi rusigaye rurengeye. Abo bagira igihe cyabo bateretswemo kirabibemerera, ariko nyamuneka muduhe amaboko, nimureke gushyonyagiza abantu bamwe ngo bariya nibo batwika, kuko ni mwe abantu, ni twebwe tugira uruhare mu gufatanya n'igihe, kwiremera abantu bakora ibidasanzwe, kuko ibintu bakora bashyashya, bakiriyeta ikintu gishyashya tutigeze kubona, tutatekerezaga. Rero mufatanyije n'igihe mushobora twumva twebwe abantu tubasaba amaboko, mukatwumva hakiri kare, natwe twavumbuka hakiri kare, tugakora ibidasanzwe hakiri kare, bigatuma dukuza ubuhanzi, dukuza ibikorwa byacu. Kuko wenda si mu buhanzi gusa, na menshoninze ibikorwa byinshi, imirimo myinshi abantu berekeramo bakahirwanwa. Rero iyo mufashije abakiri bato, muba murimo gusa nkaho mukora igihugu cy'ejo hazaza cyiza, muba murimo gukora abantu b'ingirakamaro. Niba ari mesaje muba mwiteze mu muhanzi umwe, noneho mukarema abahanzi benshi, bituma tubona noneho mesaje z'igifute nyinshi, kuko burya
umutwe umwe wigira inama yo gusara, kuko binabatera kwirara bigatuma batangira kujya batanga ibintu bituje ubuziranenge, ariko iyo bari benshi bahatanye usanga imbaraga ziba nyinshi no guhatana n'iki, abantu bagakora ibintu byiza kandi bifite igisobanuro. Niba kandi mutwumve abantu tubasaba sapoti, mutwumve kugira ngo dukore isi y'uburyohe, tushimishanye uko turi ku isi, turebe ko twayimaraho kabiri mwo kabyara, kuko ndabona kurema bisigaye ari ikiroto mu bindi, kugira ngo umuntu abaho imyaka 100. Hari n'abana batangiye kuvuga ati nta myaka 100, urumva ni ikibazo. Twatangiye guta icyizere, ariko rero dufatanyije dushobora kongera kwiremamo icyizere cyo kongera kubaho, cyo kongera kubaka ejo hazaza ndetse n'igihugu cy'ejo hazaza. Sawa rero mwakoze, nagira ngo mvuge ni mu bikorwa birashoboka ko urutugu rukora rugasumba ijosi, nubwo mutabyemera mukagumya murebera ku ruhande rumwe rya josi rihoze rihagaze, tudashaka kureba na ziriya ntugu ngo nazo tuzizamure. Nyamureka nicyo gihe ngo tuzamurane twumvanemwo, ubundi tutezanye imbere mu bucuruzi, mu buhinzi, mu buyobozi, mu buhanzi, ubundi tubane dukundanye kandi twishimiranye. Naho ubundi nagira ngo nako nkanyuzeho. Sawa rero murakarama.